Reka ntangire mbasuhuza mwebwe mukurikiye Ihumure Online TV. Mvuge ngo amahoro y'Imana nabane namwe kuri uyu munsi tariki ya 31 ukwezi kwa 10/2024 byumvikana ko umwaka tugiye kuwusoza kandi bifuriza ko mwaza usoza neza mukatangira undi neza. Mbaye mbibabwiye hakiri kare rero. Nikamenyero Adriane nkuko bisanzwe ko Ihumure Online TV Ihumure ndabahumurije cyane. Wo ufite ibibazo we wahuye n'intambara zikomeye we wahuye n'ibyago Imana yo mwijuru niguhumurize kandi nange ndavuze ngo humura humura Imana iracyahari nubwo hari ibyabaye bwose nubwo hari bitagenze neza ariko reka nkubwire ngo ejo byagenda neza kandi nubwo waba waburaye reka nkubwire ngo uyu munsi Imana ikugenere nawe urye uhage nk'abandi bose. Ntabwo nzajya mpema rero kubifuriza ibyiza amanywa na ninjoro uko bikeye kandi mbifuriza ko mwajya mumenya amakuru atandukanye yo hijya no hino. Muri Espagne rero tumaze kumenya kubona inkuru idasanzwe y'abantu beshi batandukanye. Ubwo abantu basaga 70 bahitanywe n'imvura idasanzwe. Ntago byoroshye kuri uyu mugoroba wa 29 ukwezi kwa 2024 muri Espagne abantu basanga 70 bahitanywe n'imvura idasanzwe. Ntago byoroshye rero muri ibi bihe ubwo tugiye kongera guhura n'imyuzure ariko reka mvuge ngo mwebwe mwabuza abanyu mwebwe mwabuza ibyanyu byagiye amamodoka ibintu byose bimwe na bimwe byagiye nkuko tubegenda tubireba ku mafoto ntago byari bisanzwe. Reka mbahumurize mbabwire ngo nimukomere kandi mwihangane Imana ibagenere kandi Imana ibakomeze. Nkuko byakomeje kuvugwa ku binyamakuru byanditswe hirya no hino bitandukanye umwuzure watewe n'imvura idasanzwe yaguye mu majyepfo y'uburengerazuba bwa Espagne hahitanywe abantu basaga 70. Ntago byoroshye rero ntago byoroshye pe ntago byoroshye ni ibintu bidasanzwe ariko reka tubuvuge ngo mwebwe mwahuye n'ikiza mwebwe mwahuye n'intambara mwebwe mwahuye n'ibibazo Imana y'amahoro nibahumurize Imana y'amahoro nibarengere. Ntago bisanzwe rero hagiye havugwa ibintu byinshi bitandukanye ariko ndavuze ngo Imana y'amahoro nibahe guhumurirwa mwebwe guhumurizwa mwebwe mwabuza abanyu mwebwe mwahuye n'intambara zikomeye nkuko byakomejwe kuvugwa hirya no hino Imana y'amahoro ndabivuze ngo nibahumurize nibakomeze mwebwe mwabuza abanyu ndetse nkuko ibintu birakomeza kugenda biza bidusanga turakomeza kugenda dusangira amakuru ariko ndavuze ngo Imana y'amahoro nibahumurize. Ntago byoroshye rero gusobanura ibi bintu byose ariko ndavuze ngo abantu bo muri Espagne Imana y'amahoro nibakomeze kandi Imana y'amahoro nibarinde Imana y'amahoro nikomeze kubana namwe. Imvura nyinshi ivanze n'umuyaga yibasiye umujyi wa Chiva kuri uyu wa kabiri tariki 29 ukwakira 2024 byumvikana ko byari ibintu bidasanzwe imvura yari nyinshi ivanze n'umuyaga ntago byari byoroshye muri Espagne ariko uko byagenda kose Imana y'amahoro ntago nabura kubabwira ngo nibakomeze kandi mukomere kandi mukomeze kwihangana mukomeze kukurikirana amakuru ku Ihumure Online TV tuzajya tubagezaho byinshi bitandukanye nkuko bikwiriye. Ngaho rero reka mbareke mwikurikirane n'endeka mbareke mukomeze kumva uko byari bimeze mbabwira ngo kandi mukomere kandi mwese mukomeze kwihangana Imana y'amahoro ibarinde Imana y'amahoro ibakomeze Imana y'amahoro ibafashe muri byose. Imvura nyinshi ivanze n'umuyaga yibasiye y'umujyi wa Chiva kuri uyu wa kabiri tariki 29 ukwakira 2024 Aikigo gishinzwe aiteganyagahe muri Espanya. Imet sayatengahe ko mu gachi ka chiva mu masaha umanani hagai imvura aruda izinswe igwa mu gihe sayamwaka wos. Imet yagaragahe ko iyo imvura yanganaga na millimetro 491. Bayatumi agachi ka valencia bitengazwa ko kari kuar wegorwo hijuru mu kwibasirwan abayago bikamoka ku my user.
Amashusho yagiye ahagaragara, agaragaza amazi menshi asenya ibararo. Amodoka zibwara namujer, mugihe abantu bamwe bururaga abiti bakiza amagara yabo. Abaringa 1000 bohirewe mu bikora by butabazi gusa imaber yabagizweho ingaruka namujer ikomeza kuingera. Abakozi bo mu nazego zubutabazi berimo gukorisha indij zidagira abe pilot. Drones, mu gushikisha baburiwa irengero mu muji wale. Reka mbashimire mwebwe mwarimo kwekeye online TV nkuko mumaze kubyiyumvira rero ibyabaye byose reka tuvuge ngo mwebwe mwabuza abanyu mwebwe mwahuye n'ibiza mwebwe mwahuye n'intambara mukomere kandi mwihangane turakomeza tugende tubagezaho amakuru atandukanye uko turi butugende tuyakira uko turi bugende tuyabona ku binyamakuru bihijya no hino bitandukanye mvuge ngo rero mukomere nimuhumure kandi Imana ibahumurize Imana ibiteho Imana ibarwanirire kandi Imana ibafashe ibintu byose bisubire mu buryo ibintu byose bigende neza ariko tutibagiwe kubwira ngababuza babo ababuza ibintu byabo hari amamodoka yagiye hari ibintu byinshi hari amazu yaguye tubabwire ngo nimukomere kandi mwihangane Imana niyo nkuru Imana nizabashumbusha Imana nizabaha ibindi Imana nizabakomeza Imana niyo yonyine ifite ububasha bwo kumenya ibi byose byabaye Nimukomere rero kandi mukomeze kwihangana no gukomera muri byose Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe Imana y'amahoro ikomeze kubarinda kandi Imana y'amahoro ikomeze kubafasha ibashyigikire kumanwa na ninjoro ikomeze kubarinda murakoze rero yari ubagezaho amakuru ubagezaho ibiganiro bitandukanye kamenyero Adriane ku Ihumure Online TV